Tugarutse hano I Kigali reka tubwire ko inzego z'ubuzima mu Rwanda zafashe umwanzuro wo gufunga bimwe mu bitaro byakiraga abarwayi ba COVID-19 kuko abandura kuri ubu bakurikiranwa bari mu rugo bitewe n'uko abenshi bakingiwe bigatuma batakigaragaza ibimenyetso. Bosco Kwizera yafatanyije na Joseph Mushimire badutegurira inkuru ikurikira. Ariko bitikizere cyo gukira. Uyu ni umurwayi umwe rukumbi wari mu bitaro by'akarere ka Nyarugenge kuri wa mbere. Akikirwa n'ibitanda bisaga 130 bitariho abarwayi arakurikiranwa n'abaganga akora ko yanduye COVID-19. Uyu ni Mukamba Nigaba Victoria w'imyaka 78 ukomoka mu karere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba. Avuga ko atagize amahirwe yo gukingirwa COVID-19 nubwo bimeze bitya afite icyizere cyo gukira kuko arimo koroherwa. Nari meze nabi cyane ariko ntabasha kuvuga nk'uko mvuga none ndiho ndavuga ndacyaryamye ariko mfite icyizere cyo gukira. Abaganga banyitayeho. Mu kigo cya Kanyinya cyanabaye icya mbere mu kwakira abarwayi ba COVID-19 naho ubu ibitanda byose 90 bafite nta murwayi n'umwe uhasigaye. Umuyobozi w'ibitaro bya Kanyinya Dr. Spirie Iradukunda atangaza ko aha ari naho arimo gutegurwa ngo hazakomeze kwakira abagira ibyago byo kwandura iki cyorezo. Niyo mpamvu bamaze gushyirwa uruganda rukora umwuka wa oxygen wunganira umurwayi ufite ibibazo byo guhumeka. Byorohereza umurwayi ku buryo umwuka akeneye wose arawubona. Kandi n'ikindi nuko bifasha abaganga kuba batagira ikibazo cyo gushaka umwuka ngo bawubure noneho bikarinda n'impanuka zishobora guterwa n'amacupa ya oxygen ashobora kugwa ashobora kugira ibyo yangiza kwangiza inyubako ibyo byose bigafasha noneho bikagabanya n'igiciro cy'umwuka umurwayi yakonsomaga. Naho ibindi bitaro byakiraga abarwayi ba COVID-19 nk'ibya Nyarugenge birakomeza gutanga serivisi z'ubuvuzi zisanzwe nk'uko Minisitiri w'Ubuzima Dr. Ngamije Daniel abigarukaho. Muri ino minsi twabikoreshaga kugira ngo twite ku barwayi barembye bafite indwara ya COVID, ariko aho tugana nuko dufite ikigo cya Kanyinya gisanzwe kizwi nk'uko twagikoreshaga nk'ikigo cyo kwita ku barwayi ba COVID. Niho abarwayi mu minsi iri imbere abashyashya baje niho tuzatwakirira mu gihe abangaba bamara gukira tuzabasezera bagataha. Noneho ibi bitaro byongere gukora nk'ibitaro by'akarere ka Nyarugenge. Mu gihe umwaka ugana ku musozo inzego z'ubuzima ziraburira abantu gukomeza kwitwararika ngo batirara icyorezo kikongera gukaza umurego nk'uko umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC Dr. Sabin Nsanzimana abivuga. Turegera iminsi mikuru, turegera igihe abantu baba bashaka gukora ibirori cyangwa basa n'abasiganwa cyangwa basa n'abiyishyura igihe cyashize. Ibyo ni byo akenshi usanga biturukamo n'ibibazo dushingiye no ku byo mu bindi bihugu bagiye banyuramo. Nayo mpamvu dutanga inama ko nubwo imibare isa neza uyu munsi ya COVID-19 mu Rwanda, ni ingufu z'urukingo, ni ingufu z'ibikorwa byinshi abantu bakoze, ari nayo mpamvu navuga ngo ni byiza ariko ntitugire ngo byarangiye. Kugeza ubu ubwandu mu mujyi wa Kigali bugeze kuri 0.5%, mu gihe mu gihugu hose ikigero cy'ubwandu kiri munsi ya 1%. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.